Amane wane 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 wane. Nifuza kongera kwiga no gukura. Nifuza kubona abantu banyumva. Nubwo ibikomere biri byinshi, nizeye ko ejo hashobora kuba heza. Ntabwo amarira azahoraho, nzongera guhaguruka buhoro buhoro. Mana mfasha kiri urugendo. Ale! Alani! Uyu mukobwa yabaye. Umukire sha. Niko se bada. Niko washano. Ubwo uryamye iki? Uryamye iki? Kanda. Niko gukanda. Niko gukanda. Niko gukanda. Funga wagira ngo wagegeraho. Haguruka se ugira ngo. Induru biteke. Ni wowe. Wowe ugakora iki? Wowe ugakora iki? Wowe ugakora iki? Uri gutera ndetse Si wowe wanyogeje. Nusiri kuntera yahise se ndi nyoko. Njye ndi nyoko. None kuki uri urugomo wawe? Narakubise. Keretse usaza nyoko wandegeraho. Ninde uri buteke? Ndavuze ati byuka! Gira vuba! Ugasa kabona. Ugasa kwigira. Ngo pyonyore. Bagusa nk'andi mazi ashyushye. Si ubujajwa bwawe ujya mu bagore. Umwana ungana gutyo. Ngo ukomeze kuntera isesemi. Ngake nsanga wateye. Urumva? Mwiriwe madamu. Mwiriwe. Ndaho se. Mwiriwe ute? Warukiye ku isambu? Nagiye ku isambu nja gushaka utwatsi two guha za ngurube. Nta n'undi arugira. Ese sha ya matungo yaba ahata? Ameze nka cyo ku isambu. Ntabonye nta kibazo, mvuye no muri ya miceri ndabonye nta kibazo, nsize y'umwana ngo abe yamira. Reka njye simperutse kujya, ariko ndashaka ukuntu muri iyi minsi njya ku isambu simperuka yo ko njya kureba. Ni ukugerayo nabonye imiceri yararabye. Yewe namira inyoni. Yego mama. Ibibazo. Ese ko utari kumbaza amakuru yo kwa Hakiza? Ah, sindacyasha no kumenya amakuru yabo ari ahantu wajyana umuzimu wagiyemo hariya. Niba ari nyina wa mwana Reka ubatura. mutere rero mugabo mwiza. Kagira inkuru. Ejo bundi ka kana kaba karaje. Nabo gashonje kwa kundi. Ubwo kazana ndi gufata ka cyayi hano mba ndagahaye. Ubwo ngubwo nyamugore yarahurudutse aza nk'iyagateza aba akimumenyeho. Yego, Umwana kamaye. yabaye umwana yarahiye, umwana avuza induru, ariko nakikubitiye ubushyi. Ndavuga nti madamu uri umurozi he, uriya mugore ni umurozi. Uriya mugabo, uriya mugore n'uriya mugabo ubundi bafite ikihe kibazo? Ariko se buriya koko, ese mbasi mbaye uriya mwana tumufashe iki? Nabikubwiye wanga kunyumva, arabwira reka Noneho tumujyane ubuzima nanjye dushake ukuntu yajya ku ishuri, wanga urebye ukuntu kubyumva. yamutwise. Ese reka nkubaze, nta kuntu wazijijisha ukanyarukirayo ukajya kureba uko uriya mwana ameze, kuko duherukana ari ahangaha nyine yahiye ameze nabi. Ntaza gushaka ukuntu usimbukira, ariko hakiza uri hariya ntabwo turasimbuka, nicyo kibazo. Ndageraho akanyakiza amafundi. Ubuse twakwihemuke kugira ngo umuntu agere ngera naho ngezeyo uriya mugore twatemana pe, twakwicana. Ndaza gushaka undi bwinyabye nce wenda turwane, ariko ndebe uriya mwana Ugende ndebe wowe musureho ugende gakeya. Wumva nushaka ugende nk'umuntu utari udashaka kujyayo, ariko ugereyo urebe ukuntu ameze. Ndajyayo. Oya, niko bimeze pe, ugende. Mbega umugore, mbega umugore! Aho uriya muryango koko, uriya mubyeyi we yasize uriya mwana kugira azabeho gutyo gusa mu gahinda n'akababaro. Ni wenda ushyi bavuze n'abandi bawe. Gusa uwo musaza udashaka. Ndaza gushaka umuhamagara uriya mwana amena nimero ya Ariko se musaza we. bundi buriya wowe ubaze, nta n'umuryango n'umwe, wowe ndabizi ko uziranye na Hagiza kuva kera, nta muntu n'umwe uvukana n'uriya mwana uzi? Hari gasaza ke kagiye ngo mu gisirikare, ariko kamaze imyaka nk'10 katagira ino. Ariko se Mana, Niba kabaho, niba barakarashe Imana nako. yazamuvugiyemo akaza ko. Ariko yigeze kumbwira ngo kagiye hanze, niba ntiwamenya wasanga azamisha niba baranakarasiyeyo. Baba we. Ntawamenya, ariko Ubu se ntaza kumubaza, ntaza gushaka uburyo nasimbukirayo, ndebe ko namaze kuba afite na nimero yako, dushaka ukuntu namuhamagara. Niko bimeze. Wanasanga ari n'umuryango afite uri aho ngaho Tubigire nk'ibyacu. Tutazi. Kariya kana ni ukuri tugakore mu mazi abiri, reka twanakavuza. Kumuvuza niba bikwiye aho turabikora ibyo, Ariko ndaje yaramutwitse, mbikurikirane. wa mugabo yaramutwitse. Wenda ndwane nta noneho kahave, ndamuvanayo. Ugende twisaze n'ibintu. Ndamuvanayo, ibi ndabirambiwe. Niko Rwose. bimeze. Rwose ibi ndabirambiwe. Oya, niko bimeze pe. Umwana w'abandi, umwana asigare muri aka gahinda koko. Ahora neza rwose. Yemwe aba wese wabaye iki kandi? Yakokeje se mufite? Rero nagiye kwa Karoli. Kwa Karoli? Ariko igihe nakuburije kwa Karoli ni ryari? Nako ko nagiye nabifunze icyayi. Hano ntabwo se mwari mwatetse? Ntabwo wari watetse ubundi, si wowe uteka? Ko mwari mwabimiye. Aha. Ari hehe se? Uriya mugabo wanjye ndi kumva. Nose nguyu nguyu wamukoze? Kariho umugabo mwiza. Nguyu wamukoze. Ngwino ariko turaba tuvugana mbajyana na kwasi. Nose ngo waramutwise? Rwagenze gute? Nose ko ariko ibi birakabije. Uri aho. Ah, ariko ibi birakabije pe. Karibu, ni karibu. Ibi ngibi se nta kibazo, zacu tuganire mu nzu ndakubwira. Ariko wihangane. Ibintu Ndaza byagenze gute, ndaza mugabo kugushakira wanjye? ibyo nkugusha, ariko ibi birakabije. Ibyo yamuze tuvugane. Hmm? Ubwo se uvuze iki kurutse? Ahantu ukagira umunwa gusa. Ubundi ibi bitutani ndabigushyizeho. Utajya kwigira indaya. Uriya mugore azakwica nabi. Ubwo nakwiga nkamushwanyaguza uko kimeze. Udari no kuri ibyo bitutandukiraho. Mugabo mwiza, urugendo rwagenze gute se chéri wanjye? Eh, rwagenze neza. Umva, ndabona ibintu wazanye, mana yanjye. Ni ibiki watuzaniye? Reba mo aho ngaho urebe, harimo utuntu turimo. Nose kuri gusohoka ugiye? Kame ndaha hanze. Nawe ntabwo wari umwumvuye. Nganira n'uyu mwana. None se iyo miti ni ndayigusigiye? Karoli. Clarisse. Yasize ibumba, nese mwanjyane kwa muganga. Eh? Mwanjyane kwa muganga. Iyo ngiyo nayo iravura, iyo yagushyiriyeho. Ndaza no kugushakira, hari ibindi bintu njya gushaka hariya ku isambu bivugute nze ngusigireho. Oya nyine, kwa muganga bakamambira na bande bakakubona. Ndaza kugushakira imiti yo kugushyiriraho, ihangane, biraza kugenda neza. Nakumenye utari umvumbuye. Eh? Twaje tukaganira, ntabwo wari umvumbuye. Uri kwita ku mukobwa wanyu, njyewe umugore wawe ubanza kumvugisha. Oya, ntabwo ari ukwanga. Ariko barakuroza. Ariko aha hantu wararengereye, wararengereye gusa. Ihangane, ndaza kugushakira imiti yo kugusiga. Ngwino twivuganire. Kwa Umbwire muganga. amakuru. Kwa muganga suze ngo iriya miti iranavura, hari imiti ndibuze kuvanara ku isambu mbivugute mbikuzanire. Mfite amatsiko, ngwino Usigaho. urebe ko bariro. Usibye aho ngaho. Umuretse, ariko umuretse tujye tuganira. Bimeze neza. Neza. Wareka n'iki? Agatonde kwanza uratumaze byera kure. Nkurya ngeze. Nako. Ahubwo ndeka niruhukire. Ubwo ntabwo wari umvumbuye. Reka niruhukire. Aha ntari bigenda uwo uruhukira mwana. Ni ukuba kugeza ariko se umukobwa ushobora kuba cyane bimbwiye wamanutse rero uje kureba ngo arambwira ngo yaragutwite. Yasanze ari kunywa mu kari iwanyu. Ahita yemera. Gusa mugore satani. Abagore bo kanyagura baramaze neza, bananguye mu nyoko, none nawe bashaka kurenzaho ibyo bafite ntibatuje. Ndaje kwiyahura. Oya, ibyo nabikubujije. Kwihangana ibyo biranesha, hari igihe uzasubizwa. Natwe tumaze ku rwego rwo Kwihangana turare nubwo ko ushaka kuza kureba ukuntu twagufasha ukajya ku ishuri. Komeza wihangane gato, mujye gukura udufaranga nuriya muceri ubona ko weze, ndashaka gusarura. Noneho yabitonyaguye. Ihangane. Mu maso mpora muhiraho. Akiza se ari hehe? Ihangane, dore nawe byatemanye. Umugabo nyakiza ari yesu, undi yakiza ubu abana gutaye hanze aha ngaha uri aho wenyine, nta nubwo wagukora kuri zo ngo ubishyire mu nzu. Nanabwiye. Waba se nkakwicara hariya mu gashushu kava ku izuba byibuze. Ihangane yanjye, gira ngo nyakiza, ihangane. Karahagije murambabaza akaboko. Urahamanuka sa uzana akajari. Ndamuzanye bwawe, reka ngo none wicare. Ushobora yemwe ba yewe abo kwa Kiza. Wowe mbere gukomanga. Ni Karori Haki uraho? Meze mute? Muraho neza. Ni amahoro se? Ni amahoro, ariko se Uba ugira ngo ari amahoro ariko? Ni amahoro. Ko Ntayo. iminsi maze ntari aha ngaha ngo urugo rwanjye murumereye nabi, we n'umugore wawe. Rumere nabi, umugore yishe umwana aramumara amunanguye, mugize naho Yishe umwana, ariko se ubundi uri mugize umuyobozi? naho gutwika umwana. Ubundi uba umuyobozi wowe? Ase ubu ntabwo nyamaraso? Nyine uba umuyobozi. Aya maraso ntabwo azakubazwa ubu mpinduye neza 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 neza. None se ko jyewe jya ubwanjye naje nsanga sinzi ibyabaye kandi byaturutse ku mugore wawe. Ariko se we Biriya buriya bushya ubona. Nta nimwe mubitera umwana. Gute si ibyaha iby'iwawe? None se cyane ni umwana wawe? Ase ubundi njye kubaza. Ubu umwana wawe Ako mu rugo wanjye. Uba umuyobozi muri hano? Njye ndi inshuti yawe magana. Ikintu gihari. Kuva kera. Ikintu gihari. Mugira inama ntunyumve, ariko uyu mutungo uzakomeza kugeza Aha hantu. Biriya bitoki birakubyimbira aho basiga ngo uvere. Iri ni isaro ngirira. Amasambu ko ari mushiki wanjye yasigiye. None se ubundi ngiye kubaza, iyo apfa amasambu ubundi twari kuyahana? Twari kuyahana, ndakubaza, ubundi twari kuyahana? Wayagumanye se ugahabona umwana wawe, umwana wawe. Nibaza umwana wawe akara Noza kuva yapfa niwo mutunze uyu mwana yamusize angana. Mutunze ate? Yamusize angana. Mutunze, n'Imana niwe wamukujije se? Hari umunsi ataza kurya. Ariko ubundi iri sano usibye ubundi uragira ngo bizagenda? Nzagukubita. Uragira bizagenda? Nzagukubita. Iri sano uzaza ubundi waza. Kuva mushiki wanjye yapfa ko ntarabona amahoro mu rugo rwanjye. Wabaye iwawe, wabaye iwawe, wandekeye. Fata umwana neza. Wandekeye urugo ubundi. Kandi Rwose ubu hari igihe uzasanga ibyo mubwira Karu. Hakiri igihe uzasanga ibyo Ubuyobozi mubwira. uzi ikintu gihari, ubuyobozi bugiye kuzinjiramo. Nta buyobozi nabi, ibintu bizakemuka. Buzakemurwa Ntamenya ko n'iki? tuzabyikemurira. Ubundi Turi rero abagabo. hari ikintu dupfana. Ubundi bazaze Ibyo nawe twicarane kuva kera. Kwanza reka nkwereke. Kandi turi abantu Jewe b'abagabo. sinzi. Turi abantu b'abagabo. Ibyawe simbizi kwera. Iby'ibyawe Turi abantu simbizi. b'abagabo. Gerega nawe ntabwo tuzicara, nta munsi n'umwe twakwicara ngo Ndabizi neza duhuze. iby'iyi mijinya. Kereka aha hantu. Bari mu biki gihe mwaba Rebe, mwatereye ubwo? reba urugo rwose noneho rusigaye urugo rwazanye amata. Musigaho amata. Musigaho. Oya, hakiri. Warebye intambara uteza iwanjye. Karoli, mwumve. Umva, utazagaruka iwanjye mata. Vayo. Vayo, oya, vayo. Oya, oya, byihorere, bihorere. Ariko sinzi ikintu. Ariko Karo, oya, byihorere mata. Hakiri, hakiri. Urandogoza.